Blazer Wanda. Alo? Alo? Wiriwe? Mwiriwe neza. Urimo uravugana na Nzabatungura Blaise. Ndi umukozi mukuru wa Eliminati Rwanda. Eliminata Rwanda. Eliminati Rwanda. Ni ukuvuga ati hari ibintu twakubonyeho. Ibintu mwambonyeho bijyanye n'ibiki se nono? Ni ukuvuga ati Eliminati Rwanda yigeze uyumvaho cyangwa ntabwo wayumvisheho? Ntabwo Eliminata Rwanda, ntabwo ni ibintu njya numva hanze nko muri Amerika ahantu henshi gutyo nyine, ariko ntabwo ndazi. Ni ukuvuga ati Eliminati Rwanda igira imana ijya igenera abantu mu gihe buri kwezi wenda. Tukaba twakugeneye hariya Nyarutarama. Bakugeneye etaje y'amagorofa 5. N'imodoka za limuzini 5. N'amafaranga 50,000 by'amadolari y'Amerika. Kandi mu gihe twagushize muri sisiteme hari ibitambo ugomba gutamba, harimo nk'abana bawe. N'abana banjye. Abana bawe, umugore wawe. Nibyo ngibyo se bibamo noneho muri Eliminata Rwanda? Ibyo tukubwira urabikora, kuko utabikoze n'ubundi bagomba gupfa abana bawe. Ko numva byaba ari ntabwo byose ibyo bintu muri wowe wabikora. Kubikora ibyo tugusaba nuramuka ubikoze biratuma abana bawe n'umugore wawe barokoka, uri kumva? Kandi bituma ubona n'amafaranga tukubwa ayo ngayo 50,000, ubona n'iyo nzu niwemera ibyo tugusaba. Oya, nimba bari burokokeho ndabyemera, narebe bimbwira. Tuza. Ikintu cya mbere tugusaba gukora, turagusaba ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukwiyandikisha utanze amafaranga 25,000. 25,000 se mwabanje se ahubwo mukamba ibyo ngibyo mwebwe nkabo nkahita mfata muyo mugiye kuma nkahita mbahawe. Umva tukubwire. Nakubwiye ni mu rwego rwo kugira ngo ibitambo byari byagenwe ku bana bawe cyangwa ku mugore wawe bibe ngombwa yuko bisubira inyuma, kuko we warangije kujya muri sisiteme ya Eliminati Rwanda. Ariko se nyine nta kuntu mwafata mu mafaranga mwari kuzama akaba ariyo mwiyandikishaho natabanje kubaho ayo mfiteho. Umva tukubwire, turabizi ko ufite amafaranga menshi cyane kuri banki wagiye unyereza mu baturage. Nibyo se muba mubizi? Turabizi ko uri minisitiri ukumva w'ubuzima. Hari amafaranga menshi wagiye unyereza mu baturage, ibyo ni ibintu tuzi. Rero ayo mafaranga kukubwira ngo utangemo amafaranga 25,000. Ariko nyine umva, uratanga amafaranga 25,000 byo kwiyandikisha, urikumva? Ugenda udushakira inkoko y'umweru. Inkoko y'umweru. Inkoko y'umweru hamwe n'ihene yitwa intama. Urayizi? Intama ndayumva, ariko kwa sogokuru yanjye baranayifite, najya no kuyizanayo. Yego, ibyo bintu ukimara kubitanga urahita ubona amafaranga 50,000 by'amadolari y'Amerika, uhita ubona n'etaje y'amagorofa 5. Ntari nyine ubwo ngubwo. Kandi abana bawe barahita barokoka, kandi ikindi waba ugiye muri sisiteme buri kwezi uzagira amafaranga ugenerwa. Banza wiyandikishe. Ntari bimbwira nyine niyandikisha. Ufite telefone isanzwe? Mfite touch. Ufite smartphone? Okay. Ugiye gukanda kuri back uvemo. Ujye bandikira namba. Wandika *182. *182. *8. *8. *1. *1. *17. *17. 60. 60. 42. 42. *. *. Okay, kuri mobile money ufite amafaranga angahe? Nari mfiteho 700,000. 700. Okay, shiraho amafaranga 25,000 yuzuye. Ako ibyo bintu ceceka, banza wumve mugabo. Ibyo turi kukubwiye ugomba kubikora, cyangwa nimba ushaka kuva mu kazi usanga umwana wawe yitabye Imana uvuge. Oya, banza umbwire, ibyo bintu birizewe koko? Ugiye buriya nanayabonye nanagwamo na 2,000,000 si ukukubeshya. Urayamarayo nagusabye njyewe? Nose akubwa ibyo bihumbi ubwo mwamaye amafaranga. Ibyo ngusabye urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Oya, ntari ibindi abikora. Sawa, washizeho amafaranga 25,000. 25. Shiraho akanyenyeri. Akanyenyeri. Shiraho kode ya PIN yawe nyine ya mobile money. Ako si ukukubeshya, ni ukuri n'ubu sindakwizera, si ukukubeshya. Umva nkubwire, ubu tuvugana ushobora gusanga umugore wawe cyangwa umwana we w'imfura amaze kwitaba Imana. Ntaribi, reka mwemeze ntaribi. Amafaranga ndabona nagiye ku muntu bita Jean Claude Emmanuel. Yego, ni Jean Claude Emmanuel. Noneho Daniel, turi kubona ko umaze kwishyura. Ugiye gutegereza igihe kingana n'iminsi 3. Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 34. 34. Okay, si wari utuye mu nzu wubatse ari ubwo wakodeshaga? Oya, ntabwo nakodeshaga. Okay, email yawe yitwa ngo iki? Ni iy'umugore wanjye, niyo nkoresha. Ni iy'umugore wawe? Bayita Mukeshimana Sandrine. Sawa, nubwo ati nomero tugiye kuyandika mu gihe kingana n'iminsi 3. Urabona ubutumwa bugufi bukumenyesha yuko wagiye mu banyamahirwe batsindiye ayo mafaranga, uri kumva? Kandi abana bawe bagomba kugira umutekano wizewe 100%. Ako se muri Eliminati Rwanda mumaze kubiha abantu bangana iki? Nubwo mbahaye amafaranga yanjye nsi ukubeshya ntabwo ndabizera. Umva nkubwire, ikintu cya mbere ngiye kubanza kugusaba. Ndagira ngo usabe ibintu tuganiriye byose ubigire ibanga n'umwana n'umugore wawe n'inshuti yawe n'ahantu uri nage. Blaze Rwanda.